Ikaze ukurikiranye Join TV Rwanda wawe herereye hose amajyepfo amajyaruguru iburengerazo burasereza ni mujyi wa Kigali bahayikaze ni Join TV Rwanda ni home of news kanda subscribe na like tujye tubana buri munsi mujye hari video iri kugenda itrendinga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye nka TikTok ndetse na Instagram Bruce Melody aganira na M Irene kuri MI Empire ni interview ihari rwose wajya no gucekinga kuri MI Empire irahari Bruce Melody ari kuvuga ati naganiriye na Meddy tuganira bisanzwe ndangije ndamubwira ati hari indirimbo yawe nagiye gucya nkuramo utuntu tugiye dutandukanye ndangije nkuramo indirimbo Meddy ngo arangije araseka cyane arangije aramubwira ati nanjye humura humura rwose nanjye hari izo njya mfata nkazishishura da nkazisubiramo nk'akanyorosha nkakuramo indi ndirimbo ni imwe muri video biri gushimisha abantu benshi ni video iri kugaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye noneho hari n'indi video yasohotse mu gihe Bruce Melody aherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho yagiye mu bitaramo bitandukanye aho yagaragaye ari mu ma interview agiye atandukanye n'amaradiyo agiye akomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari kumwe n'icyamamare mu muziki kimaze igihe kinini mu muziki muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amwita Shaggy bari kumwe rwose Bruce Melody bagiye bashinja no kutavuga icyongereza neza ariko wumva ko amaze kugikamirikamo rwose avuga icyongereza cyiza cyane kuri radio zikomeye mu interview aho anyuzamo akanababwira kayuhu kagiye gatandukanye kavayo rwose making the sure yuko bakamenye rero aherutse no kugaragara mu gitaramo gikomeye cyane ari kumwe na Shaggy mu gitaramo kimwe mu bitaramo bibiri agomba gukorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho ya performance neza cyane ni video ya trends nziza cyane ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi barayibonye nyuma rero yigereranywa rye na The Ben abantu benshi babagereranya ati ninde urusha undi umwami wa muzika abantu benshi bakavuga bato ye ndetse na The Ben ariko The Ben akaza kuyanga akavuga yuko ahubwo hategurwa igitaramo cye ndetse na Bruce Melody ahubwo muri Stade Amahoro niba yaramaze kuzura neza aho hategurwa igitaramo cyabo bombi ndetse nigereranywa ku bintu bijyanye nawe na Meddy mu bintu bijyanye no gukurikirwa cyane ku mbuga nkoranyambaga nyuma yaho Bruce Melody aciye kuri Meddy kuba forward bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ari Twitter ndetse na Instagram Instagram ariko byanavugisha abantu benshi bakavuga yuko Bruce Melody yaguze abahinde n'abashinwa kumwe abantu bagura aba followers kuri Instagram bikavugwa ko Bruce Melody ngo yaba yaraguze aba followers kugira ngo ace kuri Meddy ariko ibyo ngibyo apari y'ibyo ngibyo Bruce Melody noneho yagaragaye ari kumwe na Meddy Meddy we ubundi mu busanzwe ni umuntu udakunda kugaragara mu ruhame ari kumwe n'abantu benshi dore yuko Meddy yo utamubonye amafoto ye ari kumwe n'umugore we aba ari kumwe na n'umwana we cyangwa se inshuti ze bari close bya Tari nka The Ben ndetse na kumwe na bari click na bakavuyo aribo basanzwe bari close ari inshuti zegeranye Meddy kandi bikaba ari ibintu bimaze iminsi bivugwa yuko Meddy yaba yararetse imiziki iri secure imiziki ijyanye no kuririmba ku bintu bijyanye n'ubundi ahubwo Meddy akaba yaragiye mu bintu bya gospel mu ndirimbo zihimbaza Imana aherutse no gusohora indirimbo nziza cyane yitwa Grateful akaba
adaheruka gukora indirimbo isanzwe y'urukundo nk'uko abantu benshi bamumenyeye kuri izo ndirimbo z'urukundo, bikavugwa yuko yiyeguriye Imana ibintu bijyanye n'indirimbo za Sekira yabaye abiretse. Meddy rero agaragara muri studio ari kumwe na Melody hamwe na Coach Gael, dore yuko ko rero ubu ngubu Melody aherereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho amaze iminsi mu bitaramo bigiye bitandukanye. Melody ari kugenda akora ibitaramo bibiri agomba gukorera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho igitaramo kimwe yakirangije akaririmbira kuri stage iriho abantu benshi cyane, yari ari kumwe na Shaggy, aho wabonaga yuko abanyarwanda bishimye cyane kubona umuhanzi w'umunyarwanda uririmbira kuri stage nini yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, dore yuko abahanzi benshi bagenda batumirwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika b'abanyarwanda bagenda baririmbira mu dusare dutoya, aho baririmba cyane cyane ugasanga haje abanyarwanda gusa n'abarundi, abantu bo muri East Africa basanzwe bazi abo bahanzi. Naho mu gihe iki gitaramo cyo cyitabiriwe n'impande zose, ari igitaramo gikomeye, aza kugaragara aho yaririmbye ari kumwe na Shaggy indirimbo yabo bayita When She's Around, ni indirimbo nk'uko nababwiye indirimbo remix ya Funga Macho, indirimbo nziza cyane ya Bruce Melody basubiyemo ikaba ari When She's Around. Ibi biri kugenda ikundwa ahantu henshi ku mbuga nkoranyambaga ari za Spotify ndetse na za audio mark ndetse na YouTube muri rusange, n'indirimbo iri kugenda ikundwa n'abatari bake kandi ku mpande zose z'isi, dore yuko Shaggy ari umuhanzi international kandi wakunzwe kera cyane. Ukuntu bimeze rero kubona abo bagabo bombi muri studio, kubona Meddy ukabona Bruce Melody muri studio, Meddy ari gucuranga gitari, utekereza iki? Nta kindi watekereza usibye kubona imiziki cyangwa se ukabona Collable y'aba bantu bombi, kubona Collable ya Bruce Melody. Abantu benshi bakomeje kwibaza bari muri dilemma yo kubona uwo muziki uwo waba ari wo, dore yuko mu gihe hashize igihe kinini bivugwa yuko Meddy yaba yaragiye muri mu ndirimbo zihimbaza Imana, yavuye mu ndirimbo zisanzwe. Bruce Melody we indirimbo ze turazizi cyane, ni indirimbo zisanzwe zino zibyinitse, indirimbo z'ubukungu nizo Melody we yikorera. Ariko bitavuze yuko niyo yaba Meddy yaragiye muri gospel music, bitavuze yuko Bruce Melody atakorana indirimbo ya gospel na Meddy. Ni indirimbo mpamya neza ijana ku ijana yuko yaza ari indirimbo nziza cyane, dore yuko Meddy ni umuhanzi w'umuhanga ukundwa cyane, na Bruce Melody akaba ari umuhanzi w'umuhanga nawe ukundwa cyane. Rero n'amashusho ari kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga, aho Bruce Melody ari muri studio ndetse na Meddy ndetse na Coach Gaya akaba manager wa Bruce Melody, guturuka muri Fire 155 AM, Rebel ibarizwamo umuhanzi Bruce Melody, Element L n'abandi bagiye batandukanye nka Roskana bakoranye indirimbo nziza cyane bayita Food the Twine, indirimbo iri kugenda ikundwa n'abantu batari bake. Urebye abantu benshi ibyifuzo byabo ni ukubona indirimbo ya Bruce Melody ndetse
n'umuhanzi Meddy indirimbo yaza yariyo yose ariko ukabona ko abantu benshi bifuza indirimbo iri sekiro indirimbo isanzwe yaba ari y'urukundo akaba ariyo ubona ko abantu benshi bakwishimira kurusha ko bakorana gospel aba tuzi izaza uko izaba imeze cyangwa se nimbi hari cyangwa se idahari ariko ikigaragara nuko bari muri studio kandi ubona ko bishimye bahoberana bavuga bose baseka akaba ari ikintu ubona ko gishimishije kandi ukabona ko ari ikintu cyacecekesheje abantu benshi nyuma y'igihe kinini bivugwa yuko hari Anguruli hagati ya Bruce Melody ndetse na The Ben ari kubitabuje yuko Bruce Melody ahura na Meddy akaba inshuti magara ya The Ben reka rero dutegereze ikizavamo na kugezagaho amakuru ari kugenda avugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ni Join TV Rwanda wari ukurikiye ni Home of News kanda subscribe na like tujye tubana buri munsi